abafana barere ni iki munsi na abafana nyine muko tubumva abafana ba beri ni iki nabona abafana naba na abafana bawe ibisumizi ni iki bose na abafana abafana barere n'umubaje ni big energy ni iki abona abafana ba yango ba yango bitwa big energy ahubwo when it comes to English gang byumvikana nabi ngira ngo ubwo natwe tugomba kuzafata big energy tukayishyira mu kinyarwanda kugira ngo abayobozi bacu babyumve ko ataragatsiko bumve ko ari abafana b'umuntu numvise bo barabyisa gatsiko ariko ntacyo bitwaye niyo mpamvu nabwiye ko nashaka kuvuguruza urwego ariko abo ni abafana banjye n'abafana ba yago n'abafana bakunda ibikorwa byanjye ntabwo nziranye nabo ngo ni abantu nabwirije ngo mpaguruke mukore ibi ni abantu bihagurukije kuko bo bari bamaze kubona akarengane nakorewe mu myaka ine barihagurutsa bati ntabwo twanze akarengane kakorewe yago twanze akarengane gakorerwa n'abandi bantu nimugire ngo ntibayobora gafite komite nyobozi komite na none se n'abantu mfite ahantu nabahurije ntabwo nzi n'aho bari n'abantu bari mu nce zitandukanye ninde warizanye big energy ni izina n'ubundi nashyize kuri channel yanjye kuri Instagram bagende babirebe ntabwo nkunda gukoresha cyane iyo mpostinze ibintu byanjye nandikaho big energy kubera ko niyumva nk'umuntu ufite big energy ndi umuntu uri positive ntabwo ndi umuntu uri negative ku buryo nakumva ko naba mfite small energy ngewe I'm a big energy thing I'm a big energy artist I'm a big energy journalist I'm a big energy youtuber I'm a big energy content creator yago ngewe ndimo ndasoza mu byo mubaza yago reka nsoreze kuri iki mu byo mubaza nyuma yuko twumvise ibyo umuvugizi wa RIB yatangaje harimo no gusiba ibiganiro bisa nk'aho mukunda gukoresha ijambo ngo ni agatwiko birimo agatwiko aha reka tubifate uko ngo bategetswe kubisiba n'ababikwirakwiza ko bashobora guhura n'uruva gusenya kandi mu bantu bajya bakora riposte harimo abo ba big energy urabikora urabagiriye inama bagiriye inama inama se ko nta nama nabakoresheje na mbere bo bakomeze barwanya akarengane nta kindi inama nabagira no gukomeza kurwanya akarengane twamaze kubereka ibyo twakorewe bakomeze barwanya akarengane bababwiye ko igitaragi batari kuri njye gusa barimo bararwanya akarengane kuri buri muntu wese ukorerwa akarengane kuri social media wavuze ko uzabikomeza kandi bo bari mu gihugu wowe uri hanze yacyo none ubwo bazabikora ikibazo cy'uko mureke kwitiranya ibintu uri muri uganda ikibazo ariko reka mbabaze uretse ko ari njye mwahamagaye nkaba numva murimo kumata ibyo bibazo kuki mutarimo kukugira inama abo bantu muri kumwe nabo aho ngaho navuze ngo kandi nimugagoreka imvugo zanjye navuze ngo abo bantu bahagarike kuvuga izina yago uzakomeza kurivuga akarivuga nabi nanjye mfite amabombe hano inyuma nzamwoherereza bombe yaka umuriro azarwana nayo kandi ninyohereza azarwana nayo igihe kinini yago ubwo ubuzima bwawe urahindutse abantu baba bazi ko umuntu atababaye bihagije ibyo barimo kunganga ibyo barimo kumbwira ngo ibiki ndi umuntu w'umugabo ikintu icyo ari cyo cyose ndi tayari guhangana nacyo kimwe mu bintu navuze ntazigera nkora sinzigera ndwanya igihugu cyanjye sinzigera mvuga igihugu cyanjye nabi uwanshaho uwo ari wese cyangwa ibyo bigarasha njya numva bishaka ngo kunshaho nta kigarasha na kimwe mvugana nacyo nta kigarasha na kimwe nziranye nacyo sinzigera ngambanira igihugu cyanjye ariko umuntu wese uzamenyera izina yago akaza kurishyira kuri social media akaryi expose nabi uwo nguwo amasasa azamugeraho yago ubayeho ute hano mu rwanda wari ufite uko ubayeho uba mu muryango cyangwa se ufite uko winjiza ubaho ngaho uri nubwo wanze kwita mu buhungiro urimo kubaho ute mbayeho neza kuko mfite amahoro kuruta ayo nari mfite ndi muri abo bantu babi bashaka kunyiga amarozi bashaka kunyica mbayeho neza rwose nta kibazo mfite abantu bose bakurikiye kino kiganiro bamenye ko ntabayeho nabi nari mbayeho nabi nyiri aho ngaho ubwo nasohokaga mu rupangu ngasanga abantu icumi bari ku rupangu iwanjye nari mbayeho nabi ubwo navaga ku kazi ngasanga abantu bari iwanjye ntabinjijeyo nari mbayeho nabi ubwo
sonatibe ahitwa Izere nkabona abantu batanu baje ngo kuneka ngo amakuru yanje narimbayeho nabo ubwo nagerage wanje abantu bagatera amabuyi wanje mu rupangu narimbayeho nabi rwose ariko umbayeho neza ariko ibyo bintu wabibwiraga ribo ibyo nabibwiraga ribo se nabibwiraga ribo n'ibyari ntatatse niyehe ntatatse ibirego ikirego natanze icyo sinababwiye kimwe gusa watubwiye watanze ibyo bindi kandi byari bikaze biri kuri mino kurusha na cya kindi cya mbere ko ntabwo wigeze ubibwira ribo nari ingambiwe rero nari ndambiye guhora n'ubundi okay nari ndambiye guhora n'ubundi ibintu nkabona nta musaruro birimo gutanga mpitamo nyine gushaka kujya hose ngomba kubona amahoro yago reka tumusobanurire yago ndakumva Nkusi much respect my brother Big energy. Niyo bitanarangira nshobora none se ubu ngubu ngiye Canada cyangwa muri Amerika si chance umuntu aba yigiriye yo kwigira kwishakira ibiceri gukira ko mutanabyumva ko uretse ko amakuru ndavuga ko ariho wari ugiye ese ubundi ubwiye n'iki niba ndi Uganda niba ntakubeshye sasa nacyo zonga